Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV aho muri hose ku isi yose turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugegwena ku ijambo ry'Imana rikomeye cyane ndibwira ko tugiye kugana ku bintu wenda kuri bamwe biza kuba hari bishyashya tega amatwi rero hanyuma wumve icyo Imana igiye gutubwira muri uyu mwanya kagusaba dusenga Imana Imana turagushimye kubera kugira neza bugacya bukira turagushimira kurinda kwawe Imana waraturinze urinda bene data mu mpande y'isi warakoze Imana ibyaduhigaga ntibyabuze ariko warahabaye icyubahiro ni icyawe duciye bugufi rero kuguha umwanya mwiza tugejejemo umwanya uvuga ku ijambo ryawe Imana turiyoroheje ngo ubanze ukwezi udutunganye tubabare gukiranirwa kwacu Imana kugira ngo uyu murimo tugiye gukora tuwurongeremo umugisha tuguhaye karibu rero uze abari wowe uvuga twe tukubira ibikoresho ntabari twe mwami ahubwo abari wowe uvuga twebwe utunyuze mu ushaka kubwira ubwoko bwawe kandi iri jambo rifasha imitima yacu kugira ngo tugire icyo twunguka kubera ko mu ijambo ryawe turunguka tugatera indi ntambwe iri jambo rero duteze indi ntambwe kimwe n'abazaryumva kandi icyo bari cyose gikomeze kubicawe cyose tubisabye mu izina rya Yesu amen ndakuzi cyane gusenga amen amen Okay, tujye kuva ku ijambo rijyanye no kuzuka n'umubiri wo kuzuka ubona ko dufite umubiri usanzwe uyu mubiri usanzwe nawe niba ufite nawe niba ufite iyi mibiri izapfa yego izapfa birangira izagwa ariko hazabaho kuzuka sije mu giza kuzuka cyane kuko urumva abantu twabuze abantu bacu benshi nta muntu utagize igihe cyo kubabazwa nabi abuze niko ntekereza ariko hazabaho kuzuka abapfuye bose bakijijwe bazagaruke tuzabane mu ijuru iteka ryose amen amen tugiye kuvuga ku magambo nyine no kuzuka ariko reka mbaze gusabe usome kuzuka kwa Yesu uko byagenze kuri yeretse abigishwa be amaze kuzuka ijambo ry'uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 24 reka duhere ku murongo wa 36 tugeze ku murongo wa 40 reka tuhasome mu izina rya Yesu haranditse ngo bakivuga ibyo Yesu ahagarara hagati yabo arababwira ati amahoro abe muri mwe maze barikanga bagira ubwoba bwinshi bagira ngo ni umuzimu babonye arababwira ati ikibahagaritse imitima ni iki kandi ni iki gitumye mwimburanya mu mitima yanyu ni murebe ibiganza byanjye n'ibirenge byanjye umenye ko ari nge ubwanjye ndetse ni mu nkoreho murebe kuko umuzimu atagira umubiri n'amagufa nk'ibyo mundebana avuze ibyo abereka ibiganza bye n'ibirenge bye amen amen hano havuzwe ku biganza n'ibirenge ariko nyuma umuzi ko babateye n'icy'umuntu bavu yego buriya n'umuntu bavu hari nkovu n'abantu umwenge cyangwa se hari nkovu y'icumu bamuteye Okay, aya magambo mpamvu twifuje ko tuyavugaho nk'uko Imana yabidusabye ni amagambo atwereka yuko hariho umubiri wo kuzuka hari umubiri usanzwe dufite ubu ariko uyu nguyu uzavaho nitumara gupfa nyine ubwo nituzuka tuzazukana umubiri wo kuzuka utari uyu nguyu umubiri wo kuzuka rero niwo Yesu yazukanye hariya bagiye kubona abigishwa be ngo bakivuga ibyo Yesu ngo ahagarara hagati yabo arababwira ati amahoro abe muri mwe bagiye kubona babona aho bari bicaye mu nzu bicingiranye bagiye kubona babona Yesu ari hagati muri bo ntiyakomanze ntawamukinguriye yewe nta n'igihe cyo kubise ngo gihitane babone icyo baguye hejuru abinjira noya bagiye kubona babona Yesu ahagaze hagati muri bo umuntu kuzuka rero ni umuntu tuzadufite natwe umubiri ushobora gutambuka mu gikuta ukajya hirya umubiri ushobora kujya aho ushaka hose
Tino sabo diance. Yego. Donc ukagira aho ushaka. Abantu bakabona wagezeho ukajya hano utateze imodoka nta ndege zabikenewe icyo gihe. Oya rwose. Nta yewe amave witi ntazabakenewe na nubango numero kuzuka uko uguha ubushobozi bwo kuboneka aho ushaka hose. Nta burenganzira w'usaba. Yego. Zadukomeye cyane cyane. Urashaka kuvuga kuri aya magambo kugira ngo bereke ko tuzazuka dufite umubiri udasanzwe, umubiri w'ubwiza. Hari igihe abantu bajya bibaza ibibazo, ndashaka kukivuga none aha, akenshi gikunda kuba ikibazo ku bantu bamwe na bamwe. Bakavuga ko nitugera mu ijuru, abazungu natwe abirabura ko dusa gutya. N'abashinwa bafite amaso nyine atari hande hejuru gutya bizayibaze gute mu ijuru ko hari abazungu bashyirijwe bazaba bagezeyo, hari n'abirabura ababurake bazaba bakirijwe bagezeyo, hari n'abashinwa bazaba bakirijwe bagezeyo, abantu bazaba bari mu ijuru bameze bate. Icyo tuzaduhuriyeho ni kimwe, ni umubiri wo kuzuka. Kandi umubiri wo kuzuka si umubiri wo kuzuka gusa, ahubwo ni umubiri w'ubwiza. Amen. Ni ukuvuga ngo nzaba ndiyo ngiye uko mubona gutya, ntabwo nzaba umuzungu ugeze mu ijuru, ariko nzaba ndi ngiyeho nk'uko mubona gutya, ariko mu mubiri wo kuzuka, mu mubiri w'ubwiza, ku buryo nzaba mfite ubwiza butari hasi y'ubwiza bw'umuzungu uzaba wageze icyo. Yego. Ni ukuvuga ngo tuzaba dufite ubwiza ku buryo nta muntu uzaba ngo iyo nza kuba rwose umuzungu. Oya. Nuba umuzungu azakureba akubonemo ubwiza, kuko azabona ntacyo akurusha, ntacyo nawe ubone ntacyo akurusha. Mwese mufite ubwiza bw'Imana. Amen. Mbese mu yandi magambo ni umubiri wuzuye ubwiza buhebuje, ku buryo udakeneye kwifuza ubwiza bw'uwundi muntu ntashinze kuzakurishyo. Tuzaba dufite ubwiza ku buryo ari Umushinwa ntabwo ko amaso yabo ndakumbana n'abazi amaso abari hejuru yacu si ukuntu bimeze, ariko icyo gihe Umushinwa azaba ari mwiza pe. Yego. Ibyo kuvuga ngo Umushinwa mu maso y'agatere nta kintu bizaba bivuze. Umushinwa azaba ari mwiza nk'uko n'umuzungu wundi ari mwiza, nk'uko n'umwirabura nanjye nzaba ndi mwiza. Umuntu wese uzaba yagezeyo mu bwami bwo mu ijuru azaba afite umubiri wo kuzuka, azaba afite umubiri w'ubwiza. Nta muremure, nta mugufi. Iby'uburemure, iby'ubugufi, ibyo kubyibuha, ibyo kutagibuha, nta kintu. Ariko reka mbabwire, uzi ko burya amabara y'indabyo y'uburabyo. Yes. Hari umuntu ukunda umuhondo, undi agakunda icyatsi, undi agakunda umutuku, undi agakunda. Ariko biba byiza iyo uburabyo bufite amabara menshi atandukanye bishoboka. Buriya ku Mana tumeze nk'indabo. Yego. Urebye umuhondo gusa wonyine nubwo wukunda wabona bigeraho nyine ukumva ushaka kureba n'ibindi, ushaka kureba n'ibindi. Rero ku Mana Umushinwa, umwirabura, umuzungu, umugufi, umuremure, ibyo byose ni nk'uburabyo mu maso y'Imana biba ari byiza. Kandi ikizaba kitumye biba byiza kurushaho ni uko ntawe uzifuza kureshya n'undi. Uko uzabureshya bizaba bikunyuze, kandi wumva utifuza kureshya na kana kawundi. Oya. Ko bizaba ari byiza. Ubuzungu bwawe buzaba ari bwiza, ubwirabura bwawe buzaba ari bwiza, Ubushinwa bwawe buzaba ari bwiza, abandi basa gutebya, ab'imuhondo, ab'imituku. Uko umuntu asa muri iyi si niko azaba asa mu ijoro ko mu bwiza. Ku buryo rero bizaba ari byiza cyane. Ndashaka kuvuga mbese ku mubiri wo kuzuka uzaba umubiri w'ubwiza kandi n'umubiri udasanzwe. Yego. Ikindi nshaka kuvuga kuri aya magambo ni ukuntu Yesu yinjiye. Bagize ngo ni umuzimu, niko twabisomye hariya. Barikanze. Ngo barikanga bagira ubwoba bwinshi, bagira ngo ni umuzimu babonye. Ntabwo ari umuzimu, yari Yesu. Yari Yesu ahubwo uje mu mubiri wo kuzuka udakeneye gukomanga no ku. Kandi yazukanye ubwiza. Kandi yazukanye ubwiza. Utandukanye na bwa bundi babaga bari kumwe mu misozi bagendagenda. Niyo mpamvu bikanze. Barikanze. Babonye Yesu ubwiza. Nubwo ari Yesu akoze ko, babona ni Yesu wa wundi.
batigeze babona nyine kuko bamubonye nyine mu bwiza mu bwiza uruta uko gajya nimeze ko bera afite umubiri nyine waje kubita rushya akababara abasha abasha no gusonza ariko yazutse afite umubiri wo kuzuka kandi umubiri w'ubwiza kandi nshaka kuvuga rero kuri Yesu wacu dukunda nkunda Yesu cyane nkunda vuga kuri Yesu cyane mana yanjye igenza abandi kumwe na Yesu mureba gutya turi kumwe gutya nubwo ntagira ibindi mbona biza Yesu arahagije Yesu arahagije rero yajuru ni ryiza kuko ari ibyiza byinshi hazaba ari abantu benshi cyane bagezeyo abamarayika bacuranga ibintu bikomeye cyane ariko kuzaba mbona Yesu turi kumwe mana yanjye ibi bintu mbitekereje numva bindeze byonyine birahagije kuzaba ndi kumwe na Yesu urebe ndashaka kuvuga kuri Yesu gatoya Yesu muze kuba bamuteye imisumari mu biganza cyagije yego bamubamba bamuteye imisumari mu biganza bamutera icumu mu rubavu bamutera imisumari ku birenge ariko mu by'ukuri bamubambye ateye imisumari mu biganza no mu birenge nyuma umusirikare bwo yavuze ati ariko buriya yaba yapfuye koko bashaka mbese kuverifiya niba koko yaba yapfuye neza cyangwa se niba kuko bagomba kubavunagura amaguru mbere yuko yo kubamana ku musaraba we n'ibisambo nyine bibiri babambanywe baba ati dutere icumu tubanze turebe niba mu by'ukuri yego twamuvuna amaguru niba koko yapfuye cyangwa se bateye icumu mu rubavu irinjira rwose avamo amazi n'amaraso Yesu wende kubabwira uyu mwanya ni Yesu n'ubu ugifite za nkuvu mu biganza ariko si nkuvu ni imyenge akaba afite n'inkovu ku birenge ariko mu buryo bwo kubisobanura neza kuko ngo yashatse kubibika nk'ikimenyetso cy'urukundo amina yakunze twebwe abantu imyenge iracyarimo mu biganza tazayisiba ntago azayisiba kuko iyo myenge n'ubundi iyo data twese abonye turi mu kwivuruguta mu byaha hano byatugoye hano mu isi Yesu ahita amwereka ya myenge ariko yaduciye nk'imanzi nubwo yavuze kuri ariko wowe yapfiriye mubona apfiriye n'uyu n'abarimo Yesu akereka data twese ya myenge yo mu biganza nubwo yavuze kuri ariko namaze kubacungura narapfiriye ikimenyetso ngiki data twese akongera akavuga ati barapfiriye kuko ntabwo bakibarwaho ibyaha kuko bamaze kubihanirwa ubwo rero nuvuga ngo Yesu mu kubaho kwe kw'iteka ryose nyine nk'Imana kandi nyine tuzabana nawe mu ijuru azaba agifite igihe cyose azaba afite imyenge mu biganza bye no ku birenge bye n'icumu aba bamuteye icumu rubavu ibyo ngibyo ngo ni ikimenyetso cy'urukundo adashaka kugisibangana yego kugeza iteka ryose amina mbese bidafite iherezo yego nubwo ngo urukundo Yesu yakunze abantu yashatse kurubikira ibimenyetso bifatika kandi nawe muzajya ubona imyenge mu biganza bya Yesu uzajya uvuta Imana ndagushimiye Yesu igihe cyose iyo myenge ni ukubera njyewe mu bizajya bituma duhora dusingiza Yesu duhora tumuramya duhora twumva urukundo rugurumbana muri twebwe n'iriya myenge irimo yego kuko uzajya ugira wibuka impamvu kuko se we yitoboye ntabwo ari ahandi byabonekeretse ku musaraba yego niho bamutoboreye ibiganza batobora n'ibirenge bamutera n'icumu mu rubavu ibyo bimenyetso rero by'urukundo yadukunze ku musaraba nyine aho yabyerekaniye yarabibitse nuvuga ngo umubiri wa Yesu rero wo kuzuka kwe arawufite ariko afite n'ibyo bimenyetso by'urukundo agendana igihe cyose amina aho ariho hose hari umuntu hari ikintu ushaka kuvuga ko ngenda sinzi ko kidufasha cyane ariko cyadufasha mu bundi buryo hari umuntu umwe ngo wasengaga noneho aza ku Satani ashaka kumuvangira ashaka kuvuga ko ari Yesu je noneho
aze kuko ngo satani wagigira marayika umucyo yigira marayika umucyo mwaraza ati wewe ati ni yewe Yesu rero uti ni yewe Yesu ndaje eh atajya kububesha besha ngo umuntu wasengaga ako umuntu usenga kareba kama Yesu uri Yesu koko ndi Yesu rwose wanda ko ndi Yesu ngo ngireka mu biganza kuko Yesu afite ikimenyetso cy'urukundo kihoraho kimyenge mu biganza bye no ku birenge bye no mu rubavu yego niba uri Yesu koko ndakwemera ko urabanza ugereke mu biganza kuko iyo kimeze cy'urukundo Yesu aba gifite igihe cyose yego noneho niba imbaraga z'amukwije ntazizo ngo ashaka kuzamura ngo amwereke noneho ashatse kumwereka mu kiganza kuko nta myenge yarimo ahubwo intoki zihita ziba ndende cyane ndatokeje ati mu izina rya Yesu tutakwirukanye mu izina rya Yesu ntabwo Yesu ameze gutyo ngo urumva kugira ngo yerekane imyenge ahubwo intoki za ahubwo zinzara zirashokoje ndatokeje ati mu izina rya Yesu ahubwo Yesu wacu rero Yesu intoki nziza zisanzwe n'imyenge mu biganza no ku birenge nihaza amarayika nihaza satani yigize amarayika w'umucyo uzamubwira ati nyereka mu biganza kwabiraga nyine umubiri wo kuzuka ni umubiri ubasha kwinjira ahantu hari hose ni umubiri utatera icumu ngo ryinjire ntiwarihamya ni umubiri utatera imisumari mu biganza ntabwo ari umubiri wo kuzuka uwo hanyuma kandi umubiri w'ubwiza tuzaba dufite ubwiza mu ijuru ku buryo nta muntu uzagira ishyari ry'undi nta muntu uzifuza kuba nk'undi mu ijuru umuntu wese azaba afite ubwiza o maximum ku buryo utazifuza undi muntu uwo ari we wese azaba ari heza ijuru ni heza ikindi natangariye ni uko mu ijuru tuzaba dushaka kuvugana na Yesu kuko tumukeneye kandi ashobora no kuvugana n'abantu bose icyarimwe abantu bamubonera icyarimwe mbese bizaba bitandukanye cyane n'ubuzima tubayeho mu isi kuko mu ijuru ni heza kandi ubwenge bwacu buzaba bwarakuze cyane noneho tubasha gusobanukira ibyo tudasobanukira ubu ngubu twarageze ku kigero Imana ishaka kandi Yesu nk'uko bivuze nyine yego ntakwiriye gusaba audience ya appointment yo kuvugana nawe yego Yesu mu bumana bwe umuntu wese azabasha kumubona no kumuvugisha igihe cyose abishakiye kuko afite ubushobozi bwo kuba yakuvugisha kandi akavugisha n'undi wowe ukareba ibyawe gusa ntuvuga ngo Yesu ntituzajya tumubura ngo uyu munsi ngo ntabwo twamubonye Yesu azaba ari kumwe natwe kandi igihe cyose umushakiye umuntu azamushaka nta muntu azajya amushaka tumukeneye tumutetaho rega ni umukwe nawe tukaba umugeni gusa umukwe n'umugeni ntabwo batandukanye ntabwo bishoboka turasenga Imana warakoze Yesu warakoze kudupfira warakoze kuduca nk'imanzi mu biganza warakoze ko wazukanye umubiri mushya mwiza ari nawo natwe tuzazuka ibyo tubitekereje turanezerwa tukanezezwa cyane no kuzabana nawe Yesu mu ijuru dufite imibiri mishya myiza tubanye akaramata warakoze kuduha ayo mahirwe turagushimira yo kubwira ijambo kandi abazaryumva rizabafashe buri wese akumbura ijuru ariharanire uduhe kwe imbuto zikwiriye abihannye Yesu duhe kukuneza kuko wakoze icy'ubutwari wakoze icyerekirwa urukundo wagaragaje ruri hejuru ya byose komeza rero kuduha gusobanukirwa natwe duhe kugukunda kurushaho no gukunda abawe ubidushoboze Mana twemere kuyoborwa n'umwuka w'iri gihe cyose urakoze Mana yacu no gukomeza kubana natwe n'abazumvira ijambo aho rizagera hose mwami rizakora icyo ushaka kurikora byose tubisabye mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza nasi